yemwe barezi buje ubwuzu namwe ntore zihamye intambwe ndetse mwe mwese musa n'inyange mbese muraho isi dutuye muri iyi minsi irasaba twese ko tuba maso tugatekereza hazaza kandi tukahatekereza ubunone binera gushira manga nkashira imumu maze ngahimba nkatera interuro yanjye ngira nti ngwino nawe dusigasira ubunyamwuga ubusanzwe abato barateta gusa kandi bateta neza iyo batanye no gusuhererwa ahubwo bagasanganirwa n'agasusuruko baterwa no kunoza umwuga uzabatunga ejo hazaza Sinjya ndeka gushima leta yacu y'uru Rwanda ituma ndushaho kurukunda kuko itekereza birenze ikatuzanira ibikwiye igashigikira gahunda nk'iyo kwigira ku murimo no kwihugura igihe gito ngo dusigasire ubunyamwuga ngwino nawe dusigasire ubunyamwuga sinjya mbese yo ndi guhanga ngo mpangare mvuga ibihuha nawe ijisho riraguha iyi mbaga iteraniye aha ngaha hari abihuguye igihe gito ndetse n'abigiye imirimo mu kazi bakora Yabo ubwubatsi n'ubukanishi amashanyarazi n'ibigendanye n'amazi ngwino nawe dusigasira ubunyamwuga Niba ushaka gusigasira ubunyamwuga wihugura mu gihe gito ngwino muri IPRC Kigali amarembo arafunguye ifite indyoza mu by'ubumenyi ngiro butiganda no kuzitanga aribyo bitanga umusaruro wo gusigasira umusingi ngo dusingire u Rwanda twifuza Ngwino nawe dusigasira ubunyamwuga. Abigiye mu kazi bakora barashima mwe mwese mwabonye ko bashoboye mukabahitiramo kubaha impamyabushobozi zizabafasha kunoza akazi bakora buri munsi ngo babanyamwuga bahamye kandi bakora kinyamwuga. Ngwino nawe dusigasira ubunyamwuga. IPRC Kigali yuguruye amarembo. Yakira itavanguye nta myaka ntarengwa ihari rwose ngwino nawe irakwakira ikindi kandi ndimo mbabwira abikorera baraha n'abagabo baguhamya ko barangije kwigira ku mirimo bakora bashoboye akazi bakora rwose ndetse barabwirana buri wese utarugurura amarembo ngo abarembuze abaha imirimo yaracikanwe yaratinze niyihuta bahamagare bamushoboze kwesa imihigo nawe bityo yesi imihigo abindashyikirwa mu kwesa imihigo no kunoza akazi kakora buri munsi ngwino nawe dusigasira ubunyamwuga Ngwino dusigasira ubunyamwuga duteze imbere guhanga imirimo mishya ishingiye ku bumenyi ngiro twese hamwe duterane imbaraga dushyireho umusingi uhamye wo kubaka u Rwanda twifuza yari umusizi udasobanya inganzo umushinzi Imana ineza di murakoze arakoze cyane Odire ati nimuze twese dushyigikira ubunyamwuga urakoze mukobwa wacu